Dream nabarije ahubwo reka ndebe gikunde nimara renzaho niba niba ara gafaranga sigiye niba hari ubwatsi batanze ati oya ariko ni ikipe iba hafi cyane iki ni fan club iba hafi cyane ikipe atariko agasha ifite nuko mu myaka umwe ngira ngo n'igice ngo kuva itangijwe ibayeho ntabwo rero z'imyaka ibiri ngo maze gutanga amafaranga agera muri miliyoni 17 gufasha Lyon Sport 17 ibaze imyaka umwe n'igice ntabwo irageze imyaka ibiri kuva ivutse miliyoni 10 na ubwo rero no kuvuga ngo ni ikigenderewe n'abafana kuba hafi ikipe yabo kuba bari tayari kuvuga ngo yatsinzwe na Mukura none se n'utayiba hafi zatsinda gute umunsi wa kane ko ari yapeli ni ukuvuga ngo abafana Rayon Sport ni ikipe y'abafana bagomba kuba y'ibinyuma buri munsi yatsindwa bagomba kuba bahari cyane rwose itsinda bagomba kuba bahari mu kwitegura rero Rutsiro bagomba kuba bari hafi ikipe yabo cyane mu buryo bwagutse tugiye kurebera hamwe amafani club yitwara neza cyangwa se agerageje gufasha amakipe yabo iyi ni iri ku isonga mu Rwanda nta nubwo ari muri Rayon Sport buriye nituza kureba mu yandi mafana club mu yandi makipe araza gusanga n'ubundi nimaze gutanga amafaranga menshi kuko usanga abandi bari muri za 200 za 300 ijana 400 800 miliyoni cyangwa miliyoni 2 muri se zose so nuza kureba araza gusanga iyi ngi ari iyoboye mu gihe mbere twabonaga za match generation za gikundiro n'izindi zitandukanye ariko zaje gucikamo kubera inyungu za bamwe na bamwe hari ababivuyemo batagikandagira no ku kibuga hari abari ishyamba ry'ubuyobozi bwa ekipe ya Rayon Sport ni imwe mu ndwara ikomeye cyane iva mu buyobozi kazi kajya no mu bafana ku buryo ndabona gikundira ishyamba ritagira yatanze akabahasha hariya urumva hanyuma nuza kureba uraza gusanga nk'i fan club bwayo nayibonye harimo uwo bita Ivan uyu munini urimo uyu wamba mpira ni umwe mu bantu yanakoze hano iwacu rwose kuri radio kuri televiziyo hano kuri radio di Saivan yarakoze cyangwa niwe sura nyize mu makuru rwose yarakoze hano kwa Corodina mu makuru rwose akiri chief editor iyi nayo impamvu iri active ijana ku ijana sinzi munyemere nkoresha rino jambo iri kwibere ariko se umunsi zaba itari kwibere iza yatanga aho niho hari ikibazo uyu munsi ujya kubona ukabona fan club irimo kuvugana n'ubuyobozi cyangwa se bahuje n'ubuyobozi ijana ku ijana bagishwe inama banitabazwa muri bimwe na bimwe aribwo bitanga ariko bajya kure haza ubundi buyobozi batemera akazu bigahita biba nka bya bindi bya bamatici muri za gikundiro bakabacitsemo bigahita biba nka bimwe bya bamayi kudashobora kongera kubona none se ni ikipe abafana cyangwa abafana ubuyobozi icyo nicyo nibaza abafana bakeneye gufana none se mayi kumuheruka kumubona ku kibuga Runiga babisha none se mati ariko baramuhagaritse yabarengana yabarengana baramuhagaritse Runiga babisha akareka yari yarabicitsemo usibye nawe n'abandi benshi aba bafana benshi ikibazo cyabo ni kimwe kazo nuko rimwe na rimwe barenga imbibi z'ubufana bakajya bakijandika mu bindi bitari ngombwa ugasanga rimwe na rimwe iki gice cy'umuyobozi gitwaye groupe ni yugasa batekereza ko match generation yacikamo nk'ubu mu match generation akagombye kuba ariyo itunze Rayon Sport kuri bimwe kimwe cyose ikungikanya na gikundiro bakaza bakungikanya n'ingi ya Dream Unity Fan Club ariko nuza kuri baraza gusanga bamwe baraza bakabustinga bakazamuka uyu mwaka undi mwaka abandi bakabaraguye jya muri Kiyovu urasanga ariko bimeze n'andi yatandukanye ariko reka dushimire abanga batsi bagerageje gukora iki gikorwa ni ibintu bikomeye cyane n'uyu musanzu ntacyo batwaye bakomeze mu butange kuri ekipe yabo rwose